Squid Game ni filime nziza cyane warebye niba uri Umunyarwanda, Munyarwandakazi. Rwose ni filime yakiniwe hariya muri Koreya. Ngira ngo mwese murabizi, Koreya y'Amajyaruguru ntabwo yumvikana na Koreya y'Amajyepfo. Ni filime nziza cyane, uwayirebye wese ari kwica, ari kwicwa rwose. Niba uri mu Rwanda, hunga. Niba uri muri Koreya, hunga, kubera ko hari abanyeshuri benshi cyane bari kwicwa hariya muri Koreya y'Amajyepfo bazira kureba iyi filime. Turaza kugaruka mu Bufaransa, tuvuge kuri Emmanuel Macron. Ngira ngo mwese murabizi, uyu nguyu yihakanye AI kubera ko bakomeje kumurega amafaranga atigeze yishyura. Niba uri umwarimu, AI urayizi. Niba uri umupolisi, AI urayizi, n'abasirikare mwese, kubera ko uyu munsi tugiye, uyu munsi, iyi minsi turimo ntabwo ari iy'abantu, ni iy'amarobo. Reka turebe uko byifashe. Bakunzi ba Soma Rwanda TV, niba ukunda ibiganiro byanjye, kora subscribe, kubera ngewe bikugezaho ni Steven Rwanda, ni njye bavuze, sibyo? Kora subscribe, urebe iki kiganiro kandi ukirebe kugeza kirangiye cyangwa ucyumve. Kubera iki uyu mugabo ukomeye ku isi cyane akomejwe kuvuga cyangwa se akaba akomeje gushinjwa AI? AI ni ikintu kidasanzwe cyane, kubera ko burya amarobo agiye kutuyobora muri iyi minsi. Niba uri umupolisi, urirukanwe. Niba uri umwarimu, urirukanwe. Niba uri umukozi wo mu rugo, urirukanwe, kubera ko AI ubu tuvugana igiye kudukontorora kugira ngo isi ikomeze kuba muri tekinoloji. Reka turebe uko byifashe hariya mu Bufaransa. Byari kuwa tariki 4 cyangwa se kuwa tariki 4, ngira ngo mwese murabizi, ni mu minsi mike cyane ishize, byari mu kwezi kwa kabiri cyangwa se Gashyantare, umwaka w'2026. Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron, uyu nguyu yanyujije ku rukuta rwe rwa X cyangwa se Twitter, ngira ngo uru rubuga ngewe ndarukurikirana cyane, ni ubutumwa bugaragaza ko igihugu cye cyafashe iya mbere mu guteza imbere ibijyanye n'ikoranabuhanga rya AI. Ku barimu, murabizi, ibi ni ibintu byatangiriye muri Arabiya Sawudite, ni mu bihugu by'Abarabu. Ese Ubufaransa bwabyinjiyemo gute? Reka turebe uko byifashe hariya mu Bufaransa. Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yakomeje avuga ati: "Mu Bufaransa dushyira imbere siyansi, niyo mpamvu nasabye isi ku cyangwa se kudufasha mu bijyanye na siyansi. Nishimiye cyane kubona uyu muhamagaro cyangwa se uyu mwuka wera waramutse cyangwa se waje mu bantu benshi cyane ku isi. Abashakashatsi bakomeje cyangwa se bakomeye ku isi bagera kuri 40 bahisemo Ubufaransa." Ngira ngo ibi ni ibintu Ubufaransa nabwo ubwabyo byahisemo. Ni igihugu gikomeye cyane ku isi, bivuze ngo Ubufaransa bigiye kurangira cyangwa se bigiye kurangira aribwo bwihariye iyi tekinoloji. Ibi bintu mbibutsa ko byatangiriye mu Bushinwa. Mu Bushinwa niho AI yatangiriye, kubera ko uyu munsi tuvugana Abashinwa benshi barirukanwe cyane, bava mu bihugu byabo baza hanze. Mu Rwanda mubona Abashinwa benshi cyane batandukanye, bariya ureba ni abanyabwenge, ariko AI cyangwa se artificial intelligence yaje kubasimbura. Uyu mugabo uyoboye Ubufaransa Emmanuel Macron yakomeje avuga ati: "Nishimiye cyane kubona uyu muhamagaro warumviswe, kubera ko ni abantu benshi cyane bakomeje kuwuvuga. Abashakashatsi bagera mu bantu 40 bahisemo igihugu cyanjye nkunda." Yakomeje agira ati: "Binyuze muri porogaramu ya France." Iyi ngiyi mbibutsa ko iyi porogaramu ya France ni intego Ubufaransa bwihaye izarangira mu mwaka w'2030. "Twashoye amafaranga menshi cyane arenga muri miliyari." Nimvuga miliyari wumva ikora amafaranga menshi cyane. Oya, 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 ni miliyoni 30 z'amayero kugira ngo duteze imbere ubuvuzi, kurwanya imihindagurikire y'ikirere, ikoranabuhanga rya AI ndetse n'ubumenyi bw'ibanze muri siyansi. Urumva ko Ubufaransa bwakoze akazi kenshi cyane, bwafashe miliyoni 30 z'amayero. Aya ngaya ni amafaranga menshi cyane, nyashyize mu manyarwanda ni amafaranga atabarwa, ni menshi rwose. "Kuri porogaramu twihaye yo mu mwaka w'2030, twebwe nk'Abafaransa twavuze ko tuzateza imbere siyanse, ibijyanye na AI ndetse n'ubuvuzi n'ibijyanye n'ikirere." Niko perezida w'Ubufaransa Macron yivugiye ubwe ku giti cye. Yakomeje agira ati: "Biragaragara ko hari abatarakiriye cyangwa se hari abatarigeze bakira ubutumwa neza nk'uko nabuvuzwe." Aho umushakashatsi kuri AI, Dr L David, uyu nguyu muramuzi, ubushize namuvuzeho ubwo twaganiraga. Abakunzi ba Soma Rwanda TV, mbibutsa gukora subscribe. Yasubije ubu butumwa bwa Macron agira ati: "Iyi kadahemukira cyangwa se kadahemuka irashaka guhindura Ubufaransa cyangwa se abayoboye Ubufaransa muri AI kuri miliyoni 30 z'amadolari gusa yonyine. Oya, ntabwo rwose twabyemera, aya ni amafaranga make cyane." Mu gusubiza ubutumwa, Macron yagaragaje ko atari aya mafaranga gusa, ahubwo hari na miliyoni cyangwa se miliyoni 54 z'amayero. Aya ni amafaranga, urumva yahise ayazamura ayageza kuri, urumva Macron ni umunyabyaha, iyi narabivuze rega, nzajya mbivuga. Izari miliyoni 30 z'amayero yazishyize kuri miliyoni 54 zonyine. Yakomeje kuvuga ko mu mwaka w'2022 yateguye umushinga uzageza mu mwaka w'2030, aho uyu mushinga uzafasha isi yose. Ariko uyu mugabo Dr L David we ubwe yamusubije ko aya mafaranga yamuhaye atayemera, ni amafaranga menshi cyane. No mu Rwanda byarahageze. AI, abarimu barenda kwiyahura, abaganga barenda kwiyahura. Ni byiza ariko ntabwo ari byiza. Ese koko ibi ngibi birakwiye? Ikiremwamuntu kigiye gusimburwa n'irobo. Uyu mugabo David yihakanye Macron kubera ko bumvikanye amafaranga agera muri miliyoni 54 z'amayero, ariko Macron amuha miliyoni 30 z'amayero. Bivuze ngo Macron yibye uyu David, ariko yaje abisubiramo ko ari umushinga uzagerwaho mu mwaka w'2030. Nubwo mu bihugu bya Afurika hari abaperezida benshi cyane bakomeje kurwanya iyi AI, hari abayishyigikiye. Twebwe turi imbere cyane mu Rwanda kubera ko AI ni ikintu gikomeye dukeneye ku isi, kubera ko u Rwanda rwacu ruri imbere cyane. Nababwiye ngo ngewe nitwa Steven Rwanda. Ushaka kwamamaza, hamagara kuri nimero 078 cyangwa se 079. Yego, ntabwo nazibabwira, mwari mwampamagara se. AI nakomeje kuyivugaho, ni mu Bufaransa, mu mujyi wa Paris. Uyu mugabo uyoboye igihugu cy'Ubufaransa, Macron, yavuze ko, ndabivuga, yabivuze, iyi ni gahunda igamije guhindura iki gihugu nyoboye, kandi iyi gahunda izayobora ubuvuzi bigezweho n'ibindi bishingiye kuri AI. Nivuga AI, wumve umutekano, wumve uburezi, wumve n'ibindi byinshi cyane. Niwumva ngo abapolisi barabirukanye, uzamenye ko AI yaje. Ye, ndabivuze. Yagaragaje ko kandi muri Paris, Paris ni umurwa mukuru w'Ubufaransa, murabizi mwese, AI Summit, hari miliyoni 100 abikorera bahize kuzashora, ariko ayo mafaranga akazashorwa n'ibigo byo mu Bufaransa ndetse n'ibindi mpuzamahanga, hagamijwe guteza imbere AI. Uyu nguyu ni Macron uri kwisobanura kubera ko bamureze yibye amafaranga, yayatwaye rwose. Yamwibukije ko kandi mu mwaka w'2025 Ubufaransa bwari mu bihugu bya mbere mu gukurikira cyangwa se mu gushora, mu gufasha ishoramari riva mu mahanga mu kubaka ububiko bw'amakuru mu gihugu cyacu. Ni perezida w'Ubufaransa wabivuze, ngenda bivuga. Perezida Macron yakomeje avuga ati: "Hashowe akayabo iwacu, ndetse no ku mpano zacu zirashorwa." Ngira ngo murabizi, Ubufaransa nicyo gihugu cya mbere gifite abahanzi, gifite abakarateka, gifite football, ngira ngo mwese murabizi. Yakomeje agira ati, uyu nguyu ni Macron: "Yego rwose, hano mu Bufaransa dushyira imbere siyanse, kandi AI iri hano kugira ngo ibidufashemo twiyubake kandi duteze imbere isi, kubera ko isi yacu igomba kuzagera kuri byinshi." Narabwiye ngo ikiganiro nimenya byinshi. Reka tugaruke gato muri Koreya y'Amajyaruguru. Koreya y'Amajyaruguru yo byifashe bite? Ngira ngo mwese mwarebye filime yitwa Squid Game, murayizi. Yigo, mwarayirebye. Niba utarayirebye ufite ibibazo. Ese nkawe uba mu gihugu, uri muri country se? Oya, ntabwo uri muri country. Squid Game. Iyi ngiyi ni filime ikomeye cyane, njyewe narayirebye ndayirangiza rwose. Niba warayirebye ukiri ku isi, ugiye kwicwa, baraje bakwice, baraguca umutwe. Iyi filime ifite iterabwoba, ifite politike. Umugabo wayanditse ndaza kumubabwira, aho yakiniwe ndahababwira, umwaka ndawubabwira, umunsi yasohoyeho cyangwa se yasohoye iyi filime, umunsi yasohokeyeho ndawubabwira, uwayisobanuye ndamubabwira. Yitwa Rocky Kimomo, muramuzi Rocky Kimomo. Iyi filime nuyireba umenye ko ugiye kwicwa, uricwa pe. Umuryango wa Amnesty International watangaje ko ushimangiye ku buhamya cyangwa se ku buhamya bwagiye bwashyirwa mu bantu bagera muri 25, ni abaturage bo muri Koreya ya Ruguru barimo n'abanyeshuri. Aba ni abanyeshuri bagiye biyahura kubera iyi filime, bicwa kubera kureba filime ya Squid Game. Iyi filime murayizi? Ntayo muzi? Kumva indirimbo ziganjemo izo mu majyaruguru cyangwa se K-pop, ngira ngo mwese murabizi, hariya Koreya nkunda gutembererayo, cyangwa se gukurikirana ibindi bitangazamakuru byo mu mahanga. Ibi ngibi muri Koreya ntabwo byemewe, ngira ngo turabizi twese. Hashingiwe ku biganiro byimbitswe uyu muryango wagiranye n'abantu bahunze igihugu cyabo, ibi ngibi inama ni ibikomere byo muri Koreya, hagaragajwe ko hari ubwoba bukabije mu baturage, aho gukoresha ibihangano byo muri Koreya y'Epfo bifatwa nk'icyaha gishobora guhanishwa urupfu. Ngira ngo twese turabizi hariya Koreya, nimvuga Koreya wumve Sewuru, yego ngenda hazi, nagezeyo. Ni ukuvuga ngo muri Koreya y'Epfo na Koreya y'Amajyaruguru ntabwo ibi bihugu byumvikana. Iyi filime yakiniwe muri Koreya y'Amajyepfo, ariko iyi ni politike y'abantu bo mu majyaruguru hariya muri Koreya, ngewe narahageze. Ni itegeko ryo mu mwaka w'2020 rigamije kwimakaza uburyo bwo kugenzura ibitekerezo n'umuco muri iki gihugu. Ni ukuvuga ngo umuco wo muri Koreya y'Amajyepfo utandukanye n'umuco wo muri Koreya y'Amajyaruguru. Niba Koreya bakina taekwondo, ahandi bakina karate. Niba ahandi bakina kung fu, ahandi bakina ibyabo. Burya igihugu n'umuco wacyo. Reka turebe uko byifashe. Ni itegeko ry'umwaka w'2020 rigamije kwimakaza uburyo bwo kugenzura ibitekerezo n'umuco muri iki gihugu. Ni igihugu cy'amajyaruguru, nabivuze, ni Koreya y'Amajyaruguru. Rigaragaza ibihangano bikomoka mu mahanga nk'ingengabitekerezo idakenewe, aho uwakoresheje iri tegeko aba ashaka gusebya mu kindi gihugu. Ibi ngibi ni ahangaha icyo nshatse kuvuga, aho ubikoresheje ni ibihangano ashobora guhanishwa ibirimo igifungo cy'imyaka itari mike, imirimo rusange cyangwa se urupfu. Urupfu, ndabisubiramo, ku bashaka gukwirakwiza ingengabitekerezo. Abaganiriye n'umuryango wa Amnesty, nabivuze ni Amnesty International, bagaragaje cyangwa se bakomeje kuvuga ko ubusumbane mu buryo aya mategeko ashyirwa mu bikorwa. Iyi filime Squid Game uyishaka uyirebe man, sibyo? None se si njyewe ubivuze? Yishake se nkawe uri mu Rwanda, nta nubwo ushaka kureba filime zo hanze? Mu gihe abatishoboye bahura n'ingaruka zikomeye, abakize bo akenshi batanga ruswa kugira ngo birinde gukurikiranwa n'ubutabera mu gihe bafashwe bakoresha ibi bihangano. Umwe mu bahunze cyangwa se mu bahunze yasobanuye ko iyi ni filime, ngewe izi filime ndazisobanura ariko sha. Umwe mu bahunze yasobanuye ko imiryango myinshi igurisha amazu yayo kugira ngo ikusanye amafaranga yo gutangamo ruswa kugira ngo abafashwe batajyanwa mu bigo ngororamuco. Ku rundi ruhande, ibi bisobanuye ko abadafite abo baziranye mu nzego nkuru cyangwa amafaranga bahura n'ibihano bikomeye, kwicwa cyangwa se gukubitwa, gukomeretswa, gufungwa, kwicwa. kw'abantu mu ruhame, bikorerwa ahantu abantu bose bareba. Abandi bakifashisha iyi filime ya Squid Game babeshya ko ibi ngibi ni amashusho, birakorwa warayirebye. Ariko umenye ko hari igihe ureba ibintu byakozwe muri Koreya. Umwe mu batanze ubuhamya yavuze ko yigeze kumva umwe mu bahunze avuga ko abantu barimo n'abanyeshuri n'abana bato bo mu mashuri yisumbuye bishwe kubera kureba filime yitwa Squid Game mu ntara ya Yanggang. Ahangaha ndahazi, narahageze mu minsi yashize. Ibikorwa by'umukwabu cyangwa se byo gushaka abafite ibihangano, cyane ibyo muri Koreya y'Amajyepfo, bikorerwa cyangwa se bikorwa n'itsinda ryihariye ryitwa 109 Group. Abana bakoze amatsinda sha, reka sha, ariko nzakora itsinda se? Ego, nzakora itsinda. Nzakora itsinda ryo kurwanya ihohoterwa mu Rwanda. Abanyarwandakazi rwose muri guhohoterwa. Iri tsinda ry'109 Group, aho rijya mu ngo cyangwa se rikareba mu bikoresho bwite by'ikoranabuhanga by'abaturage. Nubwo hari n'izindi ngamba zakomeje gushyirwa mu ngufu, aho izi ngamba zirwanya iterwa cyangwa se iterabwoba ry'urupfu, ibi ni ibihangano bikoreshwa ku bwinshi, aho byinshi byinjizwa muri iki gihugu kuri za flash disk, bivuze ko mu Bushinwa ariho byatangiriye. Abatanze ubuhamya bavuze ko n'abayobozi benshi cyangwa abo mu nzego z'umutekano babireba mu ibanga rikomeye cyane. Narababwiye ngo ngenzi nzababwira ibintu ntimubereye basi, ariko sha, aba ni abana bishwe. Muri kubareba, ariko babishe sha, babishe abana bato sha, reka sha, ni abana bato cyane bo muri Koreya. Abanyakoreya se ndabazi, turahura tugasangira. Ngira ngo abakunzi ba Soma Rwanda TV mwaramenye kandi murankunda. Ikiganiro n'imenya byinshi ni ikiganiro mugezweho na Steven Rwanda. Jya muri Squid Game wirebere.